Tubanje kubasuhuza, njye nitwa Everman Official. Ubu tugiye kuganira ni akantu k'akabazo gateye amatsiko. Ndi kumwe na Nyirakijagi, harya wowe bakwita nde? Na Berenari. Gahunda yacu ubwo tugiye kuganira duhana ibitekerezo. Uramutse uri nka pasiteri, wowe Nyirakijagi, uramutse uri nka pasiteri, noneho urarebe ko pasiteri asengera abantu benshi kandi bagiye batandukanye. Umuntu iyo aje aguhereza icyifuzo cye, uramufasha mukagisengera, icyifuzo cye kikagenda neza. Noneho urarebe ko tugira imirimo igiye itandukanye. Ashobora kuza umuntu akakubwira ati: "Njyewe byaranze, hariya nakoraga byaranze, na hariya byaranze." Umwe nawe akaza akagutura ikibazo cye kandi kiramuremereye, akakubwira ati: "Rero dore ahantu navanaga umugati w'abana byanze." Aho hantu reka makubwire nyine, uwo umuntu waba uje ngo umusengere, icyifuzo yaba aguhaye ni uko we akora cercueil, akora ikintu kijyanye na cercueil. Ubwo aje akakubwira ati: "Abakiriya banjye babuze, nta bakiriya nyibona, kandi abana bakeneye kurya." Wowe uri pasiteri cyangwa pasiterine, uwo muntu wamufasha iki? Amufasha iki? Nyine icyo gihe ikintu ubufasha wamufasha, ibintu byose ni ukubishyira mu biganza by'Imana. By'Imana. Kuko ikintu cyose ukoze utakishyize mu biganza by'Imana nta cyakorwa. Uwo muntu ikintu wamufasha ni amasengesho menshi. Dore ahantu turimo gushaka gukomoza, hari uburyo usenga watura icyo umuntu yakubwiye, ucyatura ukavuga ngo runaka arahinga bikanga kwera, runaka biba byagenze gutya bikanga kwera, urumva? None we yakubwira ati: "Njyewe nkora cercueil, ariko abakiriya barabuze muri iyi minsi, abana banjye ku ishuri bagiye kubirukana, abandi nabo babuze icyo barya." Aje ngo umusengere, akeneye iryo sengesho ryawe ry'uwo munsi kugira ngo arare abonye amafaranga agaburira abana. None se ubwo ugira ngo uriya muntu, buriya erega ibintu byose kuvuga ngo Imana, nibwo waba usenga ariko Imana iba iri kukureba. Ugira ngo umuntu yagusengera ako kanya direct uwo munsi, nibwo wenda abantu bavuga ngo harimo abahanuzi n'ibiki, abana bakarara bari uwo munsi, ibyo bintu birashoboka? Birashoboka. Ntabwo byashoboka, njye None sinjya se mbyemera. Uri pasiteri, njye naguhaye urugero, ndakubwira ngo uri pasiteri, njyewe numva ko ndi pasiteri, uwo nasengera uwo munsi yarara abonye ibyo musabiye ku Mana. Urumva, njye ndabyizera pe. We Berenari, ibyo bintu ntabwo Dore wabyizera? Ahubwo wamubwira ati ngo ndagusengera, ibyo ubonye tuze tubigabana. Oya, aho ngaho reba ahantu akantu kari, ntabwo turimo kumvikana neza. Uwo muntu uje akeneye gusengerwa kugira ngo cercueil ze zibone abakiriya, sibyo? We akora ikintu cyo kubaza, agakora cercueil, sibyo? Ndi kubyumviraga ibintu uri kumbwira. Cyangwa ntabwo murimo None kubasobanukirwa se neza aho ubundi ngaho? yose nyine reka ni wenda ucuruza iyo ubwo nimva Nimva nimva. Sibyo? Ni amasanduku. None se ni gute umuntu wambwira ngo yego pe, wabuze abakiriya? Yababuze. None se nibwo ubwo waba uri pasiteri, ubu ngiye mfite wenda ngenda zicuruza, ni urugero, ubu nabuze abakiriya, waza ukansengera ku buryo ko ako kanya nahita mbona umukiriya wo kugura imva kugira ngo abana barare Umva ukuntu ibintu biba bimeze, urumva? Ugomba kunsengera hakaboneka upfa vuba aho, bakaza bakagura cercueil imwe, nkabona amafaranga. Ahubwo dore ikibazo ahantu kiri, urumva? Yego, noneho. Niba usengera abantu bamwe bagakira, uzemera gusengera n'abapfa bapfe mbona abakiriya? Ubwo ugasenga, ubwo si ubwo wasenga amasengesho uvuga ngo: "Mana, ngo mfasha ngo umuntu ngo apfe." Ahubwo wowe wamusengera kugira ngo abeho, ntabwo wamusengera kugira ngo apfe. None Ubundi njyewe ucuruza. Ugashaka ubundi buzima. None se ubundi imva nizo ziba zikugabura gusa na kindi kintu None ko waba ariko ukora? kazi ngira. Ntabwo uhinga se? Njyewe akazi ngira ni ako gucuruza cercueil, urumva? Niba ari ako gucuruza cercueil, nkeneye yuko Imana imeramo umugisha, sibyo? Yameramo umugisha nkanatera imbere, nkazubaka n'amataje. Ubwo kugira ngo ntere imbere nubake n'amataje, nuko hazapfa benshi, urumva? Cyokora byo wenda ushobora Hazapfa benshi. Wenda ibyo byo reka mbyumve, ushobora kumbwira ati: "Nyabuna abana banjye bameze gutya, baraburaye, ncuruza imva, none mu mva ncuruza nabuze abakiriya." Ubwo ngewe ikintu nagufasha nagukorera, kuko ngenda kumva gusengera umuntu ngo apfe ntabwo yahita apfa, ahubwo icyo gihe uhita ushaka umuti. Urumva? Bakamuroga. Bakamuroga, noneho hagapfa nk'abantu Ese hagapfa nk'abantu nka bane na batanu. Dore ikintu njya Ubundi bakaza dore ikintu njya ntekereza. Pasiteri ntabwo yavuga ngo nkurangire abantu bo kuroga abantu, nkurangire abo kuroga abandi. Oya, pasiteri we ikintu akora aravuga ati: "Ndagusengera." Ahubwo ikintu nibaza, niba ejo yarasengeye abantu bamwe ngo babeho, uyu munsi icyifuzo cyanjye cyo kunsengera ngo mu kazi kanjye ko gucuruza cercueil nanjye mbone abakiriye, arakira icyifuzo cyo gusengera abantu ngo bapfe nanjye mbone amafaranga? Birakunda se k'ingero zose pasiteri Noneho agomba Ibyo kuzakira? byakunda. Wajaza abasengera bagapfa, abanze gupfa agatanga umuti, njye naza ndaja kubaroga. Oya, pasiteri ntabwo asengera aroga. Pasiteri ntabwo aroga, sibyo? Pasiteri igitekerezo cyo kuroga ntabwo yakizana. Ahubwo dore ahantu ndimo kwibaza, rega abaho abantu babona akazi kandi kakaba kagoye. Hari abapasiteri b'iki gihe bakibaho. Ntazagira umuntu ujya umbwira ngo abapasiteri, umva, abapasiteri b'iki gihe bakibaho kumya ngo pasiteri ngo ibiki, ubwo usanga abapasiteri aribo bari gukora ibibi. Ukuntu Mbese ukamya tukabacira imanza? Utabacira imanza se ni ukubera iki? Ubu ntabwo ujya ubabona benshi kuri televiziyo bafashe abana b'imyaka 2, imyaka 3? Kuki uba utasenze? Nyirakijagi, dore ahantu ikibazo kiri. Ibyo nabyo tuzafata ikindi kiganiro turebe abo ngabo bakora ibyo ngibyo. Ariko uyu munsi twaje ku cyifuzo cy'umukiriye bambe, cy'umukirisitu ukeneye gutera imbere, ukeneye kugira ngo abone ibyo agaburira abana. Urumva? Ngaho rero. Mu bucuruzi bwe acuruza cercueil, akeneye ngo pasiteri amusengere izo cercueil zibone abakiriya. Ahubwo icyo cyifuzo pasiteri, namwe rero twongeye tubibutse gukanda subscribe kuri Everman Official. Ndashaka kugira ngo namwe muduhe ibitekerezo hasi muri comment, mubiduhereze, mutwereke ko mudukurikiranye. Ariko tukiri kuri iki kibazo, Nyirakijagi, tukiri kuri iki kibazo kugira ngo gikurikirane neza kandi tucyumve twese, pasiteri wakira ibyifuzo by'abantu barenze 1000, icyo cyifuzo cy'uwo muntu umwe nicyo kizamunanira? Ntabwo ibyo byamunanira byo da. None se azemera kurambura amaboko? Ejo yasengeye abantu bo kubaho, uyu munsi aremera kurambura amaboko asengera abagomba gupfa kugira ngo uwo mukiriye abone abakiriya ba sikere basi bo gucuruzamo cercueil, urumva, kugira ngo abana be ku ishuri bareke kubirukana, abandi babone ibyo barya? Pasiteri uyu munsi ararambika ikiganza kuri uwo muntu amusengera avuga ngo nibapfe cyane ubone abakiriya? Biragenda bite kwa Abo pasiteri aho bakirisitu ngaho? Bose yaza abasengera bagapfa. Kandi agomba gusengera abantu bakabaho. Bapfa Njye rwose. nase umva kugira Ese si njye ukugira ngo ubone umva, reka amafaranga? nkubwire, njye ibi bitekerezo rwose tumwe nta nubwo ndi kubyumva. Njye ntago gusa ubwo wasengera abantu ngo bapfe, ubwo icyo kintu cyo Imana nayo yabikubaza. Ahubwo wasengera abantu bagakira, noneho bakira niko nyine umuntu w'iki gihe atifuza wenda ko mugenzi waba Urumva? Ako kantu. Ntabwo bifuza ko mugenzi wabo yabaho nk'uko babayeho. Nk'abarwayi barwaye ukabasengera bagakira, noneho bamara gukira bo bakaza bakakwitura ati: "Nyabona kirya gihe nari imeze nabi, ariko rwose waje undamburaho ibiganza, Imana ihindura Irabyumva, amateka, ndakira. Irabyumva, ndakira." Ndakira. None akira ishimwe nkuzaniye." Uwo ni wa wundi yasengeye agwaye arakira. Noneho turongeye tugarutse kuri wa wundi ufite ikibazo cy'ubukene kandi acuruza cercueil. Nawe namusengera cercueil ze zikabona abakiriye, nawe azaza mwitura avuga ati: "Pasiteri, waransengeye, nabonye Waransengeye. abakiriya, abantu barapfuye benshi cyane. Barapfuye benshi cyane, noneho ibiraka biraboneka." Urumva, yewe narakoze cyane, narakoze cyane kuko barapfuye, ibiraka biraboneka koko. N'uwo muntu nawe azaza gushima. Yaza gushima, ariko niko nyine umuntu w'iki gihe ntabwo wifuza ko mugenzi we abaho. Ushobora no kugira umuntu neza wakakwitura inabi, ariko abantu bose ntabwo ari bamwe. Dore ikintu nsigaye Abantu mbona muri iyi minsi. baratandukanye. Ikintu mbona muri iyi minsi ni uko pasiteri uwo muntu yamusengera ejo yava gusengera abantu, ni pasiteri w'iyi minsi, ejo yava gusengera abantu ngo bakire, uyu munsi agasengera abapfa kubera amafaranga. Ikintu twise imiya, gukunda imiya twabirutishije agaciro ka nabyita. K'ubugingo buhoraho. Ubugingo buhoraho ntabwo.